bugire uko twigenza. Namwishyuye byose, twabivuganye. Noneho isaha igeze ndamubura. Numva imitsi yanjye kuri boro irimo iraturika. Ndavuga ni ko mama ari we unyegereye, reka ngire uko nigenza, ariko ntabwo nari nzi ko biri bugende kuno rwose. Nanyweye ibinini 4. Ayiwe! Nari namubwiye ngo anywe kimwe, nari namubwiye ngo anywe kimwe. Njye nari nzi Usanzwe ubikoresha? Oya, njyewe ibyo binini ndabizi ko bibaho, ariko kuko njye ntajya mbikora, ariko no mutipe yasanzwe abikoresha, akoresha ikinini kimwe n'ubundi agahura n'umukobwa bisanzwe, ariko yari yavuze kugira ngo amwemeze ngo agiye kubinywera rimwe ari ibinini 4. Nta nubwo njye Bino binini mu buzima busanzwe bifasha iki? Tugura iriya, tugura imiti, aravuga ngo bagiye kuyinywereza. Imiti webwo. Yaguze iriya yitwa Viagra, ituma nyine yongera akanyabugabo. Oya, ariko njye ese oya. Uretse dusobanurire. Kandi njyewe ibintu njye nari ndimo ndanamubuza, nuko yambwiye ngo muherekeze. Aragenda agura imiti, arangije arayinywa, twamanutse, aravuga ngo agiye guhita ayinywa kubera ko umukobwa bari bavuganye, niba ngo yagize ikibazo, sinzi ukuntu byagenze, ntiyaza. Yanjye inshuti yanjye ubu yafashe, wafashe mama wawe. Buretse, buretse, Isoni. buretse. Yewe, urangize. Mwemuretse. None se none umubyeyi bafasha ari hehe? Umubyeyi bafasha ari hehe? Bamujyanye kwa muganga, yarameze nabi. Ngirika, ndetse si n'urubyiruko gusa, njya numva ko hari n'abandi bantu bagenda babikoresha, ariko nyuma ingaruka zishobora kuvamo ari uko ushobora kuba waryamana na mama wawe, cyangwa se ukaba wakora ikindi gikorwa kigayitse, harimo n'abiyahura bitewe n'iyi miti baba banyweye ibongerera imbaraga mu gikorwa cy'abashakanye. Reka tubaze abaturanyi bari cyangwa se abantu bahora, nk'uko muri kugenda mubibona, tubatubwire uburyo ki bari kubyumva. Ese mwebwe murabibona muti? Kuki? Ukuntu byagenze. Uretse mwemuretse, bimeze bite? Byagenze bite mwa bantu? Tunyuze hano twigendera, dusanga uyu musore ari ahangaha ameze gutya, kumva n'uyu ngo afite icyo apfana na mama w'uyu nguyu. None ngo yamufashe ku ngufu, ngo yategereje umukobwa, ngo bari bahanye gahunda, none ngo yamubuze, birangira afashe mama we. Mana y'u Rwanda, byagenze gute? Njye nta nubwo Mama, mama, tubwire uko byagenze. Bimeze bite kuri kurira nyine se? Ntabwo byumvikana. Ni umwana wawe bafashe cyangwa ni mushiki wawe mukuru? Bimeze bite? Munsobanurire. Yari inshuti yanjye magara uyu mumama yafashe. Njyewe nsanze abantu bari kurwana hano, nanjye nza kureba. Ndangije numva ngo uyu musore ngo yanyweye ngo imiti, ngo yari yategereje ngo umukobwa ngo ari buze ngo akamwemeza. Birangira wa mukobwa ataje, afata uyu mumama w'umuturanyi wanjye w'inshuti yanjye. Ubu yafashe, wafashe mama wawe. Buretse, buretse, Isoni. buretse. Yewe, urangize. Mwemuretse. None se none umubyeyi bafasha ari hehe? Umubyeyi bafasha ari hehe? Bamujyanye kwa muganga, yarameze nabi. Bamujyanye kwa muganga. Kamubwiye ukuntu byagenze. Uno mutipe ejo nka saa 11 za nimugoroba twari turi kumwe. Noneho kwa kundi nyine baba tipe n'iki, umuntu aba ashyushye akavuga ati ngereka nshake icyana, yari yavuganye n'umukobwa nyine bari bubikore, urumva? Noneho uno mutipe twanajyanye kugura iyo miti, yavuze ati kugira ngo abakobwa batazamusuzugura. Ubwo nawe Oya, njye nari ndi kumubuza. Njye ikintu namubuzaga ni ukugira ngo wenda ibyo bintu by'imiti yabyihorere, kuko ndabizi ko atari byiza. Yagiye rero, tujya hariya ruguru iriya, tugura imiti, aravuga ngo bagiye kuyinywereza. Imiti webwo. Yaguze iriya yitwa Viagra, ituma nyine yongera akanyabugabo. Oya, ariko njye ese oya. Uretse dusobanurire. Kandi njyewe ibintu njye nari ndimo ndanamubuza, nuko yambwiye ngo muherekeze. Aragenda agura imiti, arangije arayinywa, twamanutse, aravuga ngo agiye guhita ayinywa kubera ko umukobwa bari bavuganye, niba ngo yagize ikibazo, sinzi ukuntu byagenze, ntiyaza. N'umutipe aravuga ati sinapfusha, uko biri kose ngomba kubibona n'ubundi. Kandi nta wundi mutipe umukobwa baziranye nyine. Umutipe arataha, njyewe ngira ngo birangiriye aho ngaho, ariko iriya miti numvishe ngo iyo umuntu ayinyweye ntabwo birangira. Rero niko kuza ubwo ibyo byo kuba yafashe mama wanjye, yari ubwo Niyo mbizi mpamvu nyine. yishe mama we kariya kageni. Ngo yamufashe ku ngufu nyine, niko byagenze. Buretse, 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 mwemuretse, mwemuretse, mwemuretse. Ahangaha rero, nk'uko muri kubibona, uyu musore ngo yafashe nyina ku ngufu ubwo yari amaze kunywa imiti yongera akanyabugabo bakunda kwita Viagra, ubwo yari yatumije umukobwa bagomba kuryamana, bikaza kurangira bataryamanye, akaza kumubura, bigahindukira yadukiriye mama we akamufata ku ngufu. Abaturage barahari bakomeye, bakomeje kurwanya kino gitekerezo, ndetse yewe n'abandi barababaye, nk'uko muri kugenda mubibona mu nkuru uko tugenda tubimeze muri bino biganiro bari kugenda batanga. Reka tubaze uno musore: ese niye mpamvu yamuteye kuba yafata mama we? Ese uyu mukobwa bari kumwe, bari bagambiriye kuba baryamana, byaje kurangira gute? Reka tumwumve nawe atubwire uko bimeze. Niko musore, bimeze bite? Njye ndi kumva nta kintu nshaka kuvuga rwose. Mwese byatangiye gute? Ni gute mama wawe waje kwisanga mwaryamanye? Njyewe ubundi navuganye n'umukobwa duhana gahunda. Ariko mbere yo kugira icyo mbabwira, mubanze mukore izi kamera, nta kintu nshaka kuvuga. Nta kibazo, we turi kukurenganura. Nimba hari n'ikibazo cyabayemo, byagenze bite? Turi kugira ngo tugufashe. Ariko mubuze n'aba bantu kugomeza bankubita. Ntabwo bongera kugukubita. Tubwire, byatangiye gute kugira ngo wowe na mama wawe mwisange mwaryamanye? Ariko se ngahareba Mana yanjye. Tubwire, tubwire, tubwire. Njye nyine nahanye n'umukobwa gahunda ko turi bugire uko twigenza. Namwishyuye, byose twabivuganye. Noneho isaha igeze ndamubura. Numva imitsi yanjye kuri boro irimo iraturika. Ndavuga ni ko mama ari winyegereye, reka ngire uko nigenza, ariko ntabwo nari nzi ko biri bugende kuno rwose. None se niko mama wawe wamufashe, wamusanze he kugira ngo uhite umwadukira umugire? Byatangiye bite kugira ngo ujye gufata mama wawe? Ese mama wawe wamusanze mu gikoni? Wamusanze hehe nyine kugira ngo bigere ku rwego rwo guhita umufata? Nyine ubundi twari twavuganye ko uwo mukobwa twari dusanzwe tubikora, ariko uyu munsi yanengushye rwose. Njyewe nari ndi mu cyumba, mbona mama wanjye ari gutunganya ibyo kurya. Nanjye niba ari ibisazi byamfashe sinzi rwose, menya bandoze, uwo mukobwa niba yandogeshe. Nisanze ndi kubikora. Wanyweye ibinini Mbona bingahe? abantu Wanyweye ibinini bingahe? Nanyweye ibinini 4. Ayiwe! Namubwiye ngo anywe kimwe, nari namubwiye ngo anywe kimwe. Njyewe nari Waba usanzwe ubikoresha? Oya, njyewe ibyo binini ndabizi ko bibaho, ariko kuko njye ntajya mbikora, ariko no mutipe yasanzwe abikoresha, akoresha ikinini kimwe n'ubundi agahura n'umukobwa bisanzwe, ariko yari yavuze kugira ngo amwemeze ngo agiye kubinywera rimwe ari ibinini 4. Nta nubwo njye Ubundi bino binini mu buzima busanzwe bifasha iki? Nyine byongera akanyabugabo, bituma umuntu nyine niba ari n'umukobwa bagiye guhura amwemeza ku buryo atazagenda avuga ngo yamusebeje n'ibiki nyine. None se ubundi musanzwe mubikoresha, musanzwe mubikoresha nyine, mubikoresha ntibigire ikibazo n'ingaruka? Wapi, ingaruka sinzi niba zijya zibaho, ariko iyo umuntu yakoresheje ikinini kimwe nyine akora ikintu yashaka gukora n'ubundi bikagenda neza, ariko kuba yanyweye ibinini 4 njye ndi kumva ari cyo kibazo, nta nubwo nari nzi ko byose ari bubinywe. Usubire mu ngo ni agapfa.